yamuhemukiye yo kuba yarwanira urukundo rwe ndetse na Vumilia, urabona arapfa kuba yayishobora? Guys, ese ko tubona umuryango we ukomeje kuba wamuterana ku rwego rwo hejuru, ko tubona Nkuranga ndetse na mama wabo bakomeje kuba bamwiyama cyane gukomeza kuba yakorana na Vumilia, urwango banga Vumilia ko wagira ngo hari ikindi kintu bapfa usibye kuba Isabella yaramuhemukiye, hanyuma yaho nawe akaza hanyuma kumuhagama. Ese uratekereza kuba Hanta ari kugerageza kuba yavuga ukuri kose nubwo ari kuguca ku ruhande cyane? Uratekereza umunsi azaba yashize hanze noneho umwana wababwiye ko afite bakamara kuba bamenya ko ari uwa Vumilia, utekereza ko bazabuzakirute? Bose turabizi ko igihe cyose bamenyeje ukuri turabizi ko bazagwa mu kantu. Nk'uko ubibonye mama wa Hanta amaze kuba yamenya ko Hanta afite umwana, uko imyitwarire y'uyibonye ukuntu yitwaye urabibonye. Ese none naza kugaragaza ko uyu mwana ari uwa Vumilia, utekereza ko hazacura iki? Guys, nkwaye ikaze. Niba bwa mbere ugeze hano, ndagusaba kugira ngo ube wadutera inkunga ko bakanda kuri buto ya subscribe dujyana mu biganiro byose turi gutegura umunsi ku munsi kuri film yacu My Daughter. Ndagira ngo niba ubushaka kuba wagira uruhare kuri film yacu My Daughter, ube watanga ibitekerezo, ube watubwira nawe ukuntu buri kwimva kuri film yacu My Daughter. Maze kuba wabona ko ibintu byose bikomeje kuba byagorana, maze kuba wabona ko Hanta ibintu byose abatekereza ko bizagenda neza, bikomeje ahubwo kuba byamukomerana cyane, kuba yabana na Vumilia imiryango imushigikiye biri negatifu bitapfa kuba bizakunda. Ese urabona Hanta azakora iki kugira ngo bumve ko bakunda Vumilia ataciye inkamabere, ahubwo ari urukundo rwe abashaka kuba yakurikira? Utekereza ko bazabyumva umunsi Hanta none akomeje kuba yabashiraho igitutu cyo kuba yabana na Vumilia, mu gihe nawe atifuza kuba yareka Vumilia ngo abe yamutererana? Utekereza ko bazabyakirute? Guys, situation yo ikomeje kuba yaba mbi cyane. Situation ikomeje kuba yaba mbi cyane mu gihe Hanta wakomeje kuba nawe yabashira igitutu kinini cyane kubera ko akunda Vumilia, ndetse Vumilia akaba namufitiye umwana w'imfura. Ese wowe wishyize mu mwanya wa Hanta, watererana umuntu ugurukitiye umwana, cyangwa nawe wakomeza kuba wamushyigikira mu bikorwa byose muba muri gukora umunsi ku munsi? Ese ari wowe kwishyira mu mwanya wa Hanta, ntiwamushyigikira? Guys, ibintu byo bikomeje kuba byafata urundi rwego, ndetse kuba Isabella nawe akomeje kuba yarwana intambara yo kureba koko nimba yazafungurwa, nawe bikomeje kuba byagorana. Ese ko tubona Michelle noneho bari kumuha ikaze mu muryango bya nyabyo, ko tubona Michelle bashaka kuba bamwinjiza mu muryango w'umukazana, utekereza ko bino bintu bimaze kuba byagera kuri Isabella yabizakirute? Umuntu yarazi nk'inshuti ye magara, umuntu yarazi ko yamufasha muri buri kimwe cyose, umuntu yarazi neza ko yamufasha mu bikorwa byose yatekerezaga, ahubwo ari we utsangiye kuba wamuhemukira ku rwego rungana gutya. Utekereza ko Isabella namara kumva amakuru ko Michelle nyuma yo kuba yaramuciye inyuma kuri Nkuranga umugabo we, hanyuma yaho ashaka kuba yinjira mu muryango w'umukazana, utekereza ko azabyakirute? Isabella ubu ngubu tuvugana arakomerewe, kuba inshuti ye magara ariyo ikomeje kuba yamugambanira ku rwego rwo hejuru, ikamuhemukira bene kano kageni, ikomeje kuba byafata urundi rwego. Ese ari nkawe wishyize mu mwanya wa Isabella, ukisanga ufite inshuti nka Michelle, ukisanga yaraguhemukiye bene kano kageni, igashaka kuba yaba umukazana mu rugo, kandi wari uzi neza ko buri kimwe cyose mwakoraga, buri bikorwa byose mwakoraga mwabaga muri kumwe, imigambi zose mwakoraga muri guhemuka mwabaga muzifatanyije, ukisanga ahubwo ni we muntu wa mbere wakugambaniye bene kano kageni, ahubwo nyuma yo kukugambanira wagenda igasigarana umugabo wawe. Watekereza iki? Se ugize amahirwe
ukaba wava hano hantu iyi situwasiyo waba uyirimo ukaba wayisohokamo, wamukorera iki? Guys, ibitekerezo ni ibyawe. Ese wowe wise mwanya Isabella ukisanga inshuti yawe magara niyo yaguhemukiye, wakora iki? Guys, wowe wageze hano kuri iyi channel, icyambere musaba ni ukuba warenimba wakanze kuri buto ya subscribe n'utarekanda ukaba wayikanda kujya tujyane mu biganiro byose tatiro gutegura umunsi ku munsi kuri filime yacu My Daughter. Ikindi tugusaba ni ukuba watanga ibitekerezo ukaba watubwira nawe ukuntu uri kwiyumva kuri filime yacu My Daughter. Murabizi ko tubakunda, murabizi ko muri abantu b'intwari, murabizi ko muri abantu b'agaciro mu bikorwa byose twatuma gutegura umunsi ku munsi. Ese wowe uratekereza iki kuri Isabella, Michelle, Vumilia, Hanta ndetse na Nkuranga? Ubona ibyabo bizarangira ute ko tubona aho kujya birangire ahubwo bikomeje kuba byafata urundi rwego mu gukomera? Utekereza ko situation bakomeje kuba binjiramo kugira bazayisohokemo bazakora iki? Ese Hanta ubona we na Vumilia bazagera igihe bakabana? Ese Vumilia na Hanta ubona urukundo rwabo ruzagera rukemerwa? Ese utekereza ko noneho niba mara kuba bamenye ukuri ko Hanta umwana ari kubabwira wafite ahubwo ari uwo Vumilia afite, umugore wari kubabwira yabyaranye nawe ashaka kuba yabana nawe ari Vumilia, utekereza ko bazabyakirute? Ese utekereza ko bazabifata gute? Umuntu bahahanye bene kano kageni, umuntu bahinduye umusazi bene kano kageni, umuntu bafataga nk'umuntu ushaka kuba wabazanaho uburiganya, umuntu bafataga nk'umuntu uraho ngaho uciritse, bakisanga ahubwo niwe Hanta yabyaranye nawe, kandi baba badwanya umunsi ku munsi kuba Hanta yabana nawe. Utekereza ko bazakora iki? Ese uru rukundo ruzemerwa? Ese Hanta namara ko yavuga ukuri akamara ko yababwira umuntu yabyaranye nawe bakamenya ko ari Vumilia, bazabemerera babane? Guys, wowe icyo tugusaba no kutabura kuri episode ya yose filime yacu My Daughter, ko tujyana imigano zose bari gutegurwa umunsi ku munsi kuri filime yacu My Daughter. Ikindi tugusaba no kuba dutera inkunga yo kuba wakanda kuri buto subscribe kujya mu biganiro byose bya filime yacu My Daughter. Rero ntabatindiye, murabizi ko twe tutatenda amagambo, murabizi ko ikorwa aricyo tugomba kuba twashije imbere. Icyo nabatindiye twongeye duhure ku yindi episode ku cya filime yacu My Daughter. Ndabakunda cyane, murabana n'agaciro hano kuri iyi channel.